Wiriwe. Iriwe neza. Ujute se wa mugabo? Komera cyane. Komera cyane. Meze neza. Nawe urakomeye. Ntaho ndashima Imana. Mbona se n'ibishokoro byakurenze bimeze bitera? Ni mu rugendo rwa kure. Mugabo. Mpepe yo mu kabande pfo. Wakiriwemo nibwo uvuye. Wakiriwemo nibwo mvuyemo. Ese ko ari nko gusa nkaho umuntu aba agiye kwishe piriya. Ati ni ukwihishayo. Ubu nayo gukora se uzamura imiba y'inoza y'imyaka mbona ubayeho neza uba wihishayo kandi nawe wihisha neza. Iby'iyi minsi ntabwo byoroshye wa mugabo we rero. Hari igihe umuntu agenda gutya akiriza p'iyo ngiyo mu kabande ashaka kugira ngo abe asa nkaho bagiye kwihishayo. Abe ari umudugudu kandi. Reka abandi ukabura gutaha kare nyine ngo woge ahubwo ujya mu mudugudu se n'abandi musabane munywe agacupa mumere neza. Agashera mukakabimbira aho abandi bagabo bari. Bakakabimba abandi bagabo. Ubona njye ahandi bagabo bari se. Ntabwo uzamugani ko mbona aho abandi bagabo baba bari naba nkubonayo. Koko uragenda ukihisha bikaguhama. Ku mugoroba naje hano iwawe. Ndavuga nti reka njye kureba rero umunywanyi. Inama. Ngiye n'inama yo kubibintu ukuntu natwara. Inama se kandi havutse ikihe kibazo ra? Dore. Umunsi w'ejo uyu wanjye bagiye ku isoko. Ku isoko nyine bisanzwe. Ku isoko mu gitondo rwose cya ruturutu. Ari amahoro se? Yiye nta kibazo cyari gihari. Na kimwe. Ubwo ho yambwiye ati agurisha agahene. Ntabwo se madamu wanjye uragurisha agahene ugiye gukora iki? Umugore abaragiye. Aho hari udufaranga integanya guhingisha mu kabande. Sagarutse mbona afite urutacu rungana n'umusozi wose. Ajyaniye nagarukana atacu. Cyane rwose. Yego ese uru runtu ruzatumara iki rujyanye hehe? Ati yansabye ku rutacu kuva kera nanga kuyimuha. Ngo gute na gute kandi rwose uwo mugabo nawe urabizi. Ntago njya mu icupa, nta gashera, sinjya akanyama nk'abandi. N'ubundi amafaranga yose mbona abizi ko n'umudamu we yabizi. Kandi ibyo nkabivuga. Iyi sarubeti hari n'umwe ndabona nahinduye. Ibyo nkabivuga abagore banyu nimwe mubamenyereza nabi. Ufashe amafaranga urayamubikije. Ati njyanye ihene uramwemereye nkagiye kugura tacu. Ubu se abandi barahinga abandi bakajyana abana ku mashuri igihe cyo kujya ku ishuri kigiye kugera ntayo ngo yajyanye ihene ngo agure tacu. Dore wa mukobwa wanjye ejo bundi yaratsinze ariko umugore ntabwo ashobora kubibona ngo ibyo ashaka ngo namaraha. None se wa muntu ubu rwose kamubwire ubu rwose ubu yampfukamyeho ubu rwose yanyubarayeho nta kwinyagambura nanarekeye. Bazi se ngo wanavuga ariko reka nkubwire ibi bintu ngiye kubivamo rwose duhangane. Duhangane udatuma mpinduretse ko ngaseka no mu kiratini. Oya ntushobora guseka ni mu giswahili ngo muhangane. Umenye utabizi duhangane. Umushaka nari narakubwiye uriya mugore urumva ahubwo ibyo ukina nabyo ntabwo ubizi. Ibyo ukina nabyo ngo uhangane nande. Umva turahangana kiriya kintu agisubizayo. Nese njye ko ntayo mfite ubu ntacyo ntunze nuko se ntashobora kucyifuza. Nyine umugore amaze kukurusha ijambo mu rugo kandi niwe wari muhaye udufaranga uratumubitsa ibiki byose ukabimuha. None se ubwo wowe none ageze nawe kujyana ihene aguremo taci wowe uhora mu isorobeti. Aba reka nkubwire uriya mugore uramukina noneho uriya mwana utamukinaho ngo uzanahangara kumukubita. Uriya mugore ntabwo ari inganzwa. Ejo se umugore atari inganzwa njye wabaye inganzwa. Ahubwo wowe ugiye kwitwa inganzaguzwa. Uriya mugore ntabwo ari inganzwa. Ngo urahangana nawe. Umugore si inganzwa. Uriya mugore do ahubwo none ashaka guhangana nawe natakubarangura. Genda utuze wemere urwaje, nariko mbivuga. Wa mugabo we rero ahari abagabo ntabwo bapfa abandi. Ntihapfa abandi iki ko ari we wamwizaniye? Oya, umuntu acira indi ikamwirira. Ariko reka nkubwire, nutemera gutuza. Ikindi ndeba kwiga ndahangana se nkabwe ndahangana. Ese bwo n'uburere kwa turi guha abana bo mu rugo koko, abana banjye uko nibyariye bora muhita nzirukana wayo ni agace n'igisiga agaca n'inkoko agaca n'imbeba. Noneho nutemera kumuturiza ngo kuko nibyo wabanje kumumenyereza, none nyuma birageze ubonye kamere ye ngo urahangana nawe. Wewe kuki utarebesheje amaso ngo ubone ko umuntu muri kumwe atari inganzwa, atari bwemere kugucira bugufi? Nibyo nakubwiraga rero. Hari igihe mubona abagabo birirwa mu murima birirwa bikokoyemo mukagira ngo ni uko bagutaha cyangwa se kugira ngo batuze nk'abandi. Wajya muri uwo muriro se? Nk'abana ndaguhamagara kuri telefoni ngo uze dusangire agashera kwa Marigarita. Umugabo nkabona ni ukoma ariko nkabibona. None se nimba ugenda kubeshya usigaye usangira n'abana igikoma? Oya, cyose cyabonetse cyangwa se ubwo cyo ndakinywa mfite amahoro. Ndakwiye ngo umunsi we twigeze kujya gusangira ngo kwa Zibera, yumvishe ngo none nicaye yanjyanye imeze gutya, yanjyanye imeze gutya. Noneho hari imidondekagiro, nimba arize karate za hehe, nimba arabaye mu gisirikare, nimba ngibyanyobeye, urumva wamukubwigiriza neza umwuka ugahera, urumva. Ariko reka mubwire, yameze umwuka yagira gute, yankanda amaso, turahangana aragisubiza ye. Cyangwa se uzakurura amakuru, ziriya tayici ntabwo ari iz'abakobwa b'iki gihe. Uriya mukobwa ashobora kuba uriya mugore washatse akiri umukobwa, zagenzure mu gisekuru cy'iwabo, ashobora kuba avukana na Ndabaga. Ndakurahiye dogo. Oya, Ndabaga y'imyaka ntawe ubaho. Nyine mu bisekuru bya kera ushobora gusanga amaraso afite y'ubu ngubu. Wowe ngo urahangana nawe, genda utuze. Ahubwo ubu ngubu byandi ngaraza ngakwinginga ngagupfukamira ngo kugira ngo mbone agatenge, ngo ihene se ko ngiye kuyijyana mugabo mwiza, ni wowe uzajya ubanza uvuga ati ahubwo mugore mwiza uzayijyana ryari? Ariko se tujye tujye bya mugore mwiza, urushatse kumubwira ngo ngende ntuze, antume ikiyiko ikarame mwidishya, antume isahane nayizanye, oza isahane nayogeje, jya guhinga navuyeyo, jya kuvoma mvuyeyo, ngaho fura, ngaho karabya abana. Ibyo bintu urumva wowe ninde mugabo aza kubyemera? Urabona we kakaze, we nutamucira bugufi, urumva we yamaze kugucisha bugufi, ntugire ngo ndi kugusuzugura, mubwire ancishe bugufi nanjye muce bugufi, muce munsi, akubita agatapuri umva nyikwepa, uzaraje urebe. Noneho uzagira umwaka kuke rye ribu tayari ikujyana utendetse, usibye ko ngewe mbona none se ubu nzajya mu nteko njye kureba umugore ngarankubita, njye kureba umugore ngarandembeje. Erega ikibazo ntabwo ari kumva ntamushoboye. Arega uburenganzira umugabo agomba kubona nibwo n'umugore agomba kubona imbere. Umugore se akubita agakubita umugabo. None se nimba gukubita ni gute ahubwo erega ikibazo nta nubwo ari uko mba munaniwe. Njye kwanga uzabijyane mu nteko ngo abantu bose barangana, ese ubwo ko kajya gukubita ngo cyaha uba nkubwire sebe uko ngana ko nguko ngendeye mu gihe nkabona ingumi yanjye nyimukubise nkabona ntiyasigara, ahubwo se wese none yahaguruka, ntabwo yahaguruka, nkareba umugeri wanjye hano nukubise ntiyahaguruka. Se naguma mubona ukemera akagukubita uhagaze, none wabigenza gute? Ngahunga da, ngahunga nkiruka nkavuza induru ku musozi. Ahubwo usigaje no kuzagenda ufite isifura ataranyije. Oya, ibyo ntabwo ugenda usifura ati nyamuneka, ahubwo mubwire sinshaka kugusenyera, sibyo? Mu gihe wamaze kubona uburyo ateye, sibyo? Ubwo nyine ubwo bivuze ngo nanjye nkarike imigeni ingumi kare na ntare z'ingore zijya zibana reka. Ubwo rero ubwo none bishaka ngo ari ingabo n'ingore, yigira amakare ni iyihe? Yigira amakare ni ingore. Ubwo rero nawe ugomba kumenya ubwenge, ukamenya ko uriya mugore nyine ni intare y'ingore. Nta mazi se ari hano ngo ninywere da, nkomeze nizamukiye n'ubundi kaka ari ibisanzwe. Yewe amazi se sanze narajya no kuvoma. Nanjye nyine ubwo mba nicaye hano nuje ntegereje igihe abana bari buvire ku ishuri. Nawe mwana iwawe ho ndumva. Ese nawe ujya kuvoma? Njye nakubwira ati nyine njye turubahana pe, ariko njye ntago nkaza nk'uko nguko. Nawe ko numva ari izo nzira uri kujyamo. None se njye nakubwira ati nize kubana nawe neza. Icyo nzi cyo ahubwo we ndumva aribwo bikikugeraho. Uranseka ikijyepfo nzaguseka ikijyaruguru. Uraje cyane. Nawe nuguseka umuntu arenzaho. Ntabwo kandi umurenzo wera ibijumba, reka nkomeze ndenzeho n'imerewe n'ibyanjye. Aho Imana izatabara izaza yegura aho ngaho pe. Yego. Ariko nawe nanjye reka nkomeze nzamuke njye muri uriya muriro. Buriya ubwenge urumva urarahuka. Ubwenge wese sinkuganirije siwumvishe ko ntacyo wihangana ryo nta n'icyo ndajyana amara. Ntacyo rimara. N'ubu telefone mbwa ni wenda sinzi wenda nimba ruzagira akamaro ngende wajya mu butebyo bagashyira ngo bakirwa bareba bakina imikino nkumva barimo baraseka shangi nimo ndaribwa. Aha. Sha ariko ntacyo wamugani nta mwana umenya ko bakenye. Mugomba kubana uwo ugomba kumumenya. Ntacyo nanjye reka nzamuke ndebe ukuntu biriwe rero. Guhangana nta gisubizo kirimo. Ariko no guhangana hari igihe bijyana umutekano kubera se ukuntu yazaguvuga umuntu. Yewe nanjye sinkuherekeje. Oya byihorere. Ninjye basize ku rugo njyenyine. Nawe uri kwerekeza mu nzira zanjye wa mugabo we. Aha nawe nutiga kubana nawe ngo urashaka kwibarangurana nawe. Ngaho gerayo amahoro, ariko gahunda niyo ni ukwiga kubana nawe, nta yindi nama nkugiriye.